Barakwereka dutangiranye hano n'abakobwa batatu. Dutangiriye kuri koleje, ni kuri koleje, ni udukobwa tw'utwasamadisi, ni udukobwa. Baratwereka ku rundi ruhande maîtresse byanga byakunda ari kwigisha ubukobwa, nibwo buri kuza. Ubukobwa ako kanya nabwo buhita bwinjira muri classe, ni ubukobwa bwo ku kigo. Kumbe hano maîtresse ari gutanga isomo, ubukobwa burangije buhita bwinjira muri classe. Hano hari umunyeshuri uri gusobanura, bigaragare ko bari kumubaza. Barakwereka ku rundi ruhande hari ba P-Fla b'abanyarugomo. Murabizi P-Fla ahora mu rugomo. Hari abasore bari kunyuzura abandi banyeshuri baje ku kigo. Umusore agize ngutya ati: "Dore agakobwa we," ati: "Murebe hariya hepfo hari agakobwa." Barangije bahita bamutangira, ni umukobwa. Umukobwa uravuga ati: "Kubera iki muntangiye?" Umukobwa, ibisore birangije biraseka ati: "Ndebera aka gakobwa nk'aka, mbese aka gakobwa kigize iki?" Umukobwa arangije arabareba, arangije ashyiramo lunettes neza. Abasore barangije bahereza umukobwa ururabyo. Umukobwa arangije agira gutya ararunguruka, areba umuntu uri kuza, ndetse ni n'umunyeshuri, ni uwo munyeshuri uri kuza ahangaha. Umukobwa ari kumureba. Umukobwa arangije kumureba ahita ahindukira areba ba basore. Umukobwa areba ba basore, b'amasore kuva ati: "Ikisi fata akarabyo nyine wa baby we, wafata akarabyo." Umukobwa arangije arababwira ati: "Aha," ati: "Ntabwo mubizi." Umukobwa arangije akuramo lunettes, arangije arazibahereza ati: "Mumfashe ngutya nkwereke." Arangije afatana rwa rurabyo. Umukobwa afata ururabyo. Ukurikira agafilime ni keza, ni agafilime keza. Arangije abaterera n'igikapu cye. Umukobwa arangije ahita afungura imisatsi ye, ahita azazinze, arangije akuramo na karuvati. Disi umukobwa sinzi ikintu agiye gukora. Umukobwa ageze ahangaha ahita apfukama, ahita ahereza umuhungu ururabyo. Kumva umukobwa, ibi bihungu byari bimuhaye ururabyo, umukobwa ahise aruhereza undi muhungu. Abahungu baravuga ati: "Reba we, bigenze bite?" Abahungu baravuga ati: "Bigenze bite we? Dore we, ndebera." N'abandi bakobwa muri classe bahita baza, ndetse ni bagenzi be, ni ba bakobwa twatangiranye ari batatu. Umukobwa arangije ahereza umuhungu ururabyo, atakira ururabyo. Umukobwa arangije aratambuka. Dore ni abakobwa batatu. Ukurikira agafilime, abakobwa barangije barazana, bari kuza muri ubwo buryo. Ni abakobwa barangije begera ba bahungu ba P-Fla bigize abanyarugomo mu kigo. Ba P-Fla barangije babageraho. Abakobwa barangije ati: "He," ati: "Harya ngo iki?" Umukobwa barabakanga ati: "We." Abahungu ati: "Ehehe," ati: "Reka mureke mwa bakobwa mwe." Ati: "Mpereza hano igikapu cyanjye, ndetse umpereze na lunettes zanjye." Abakobwa ni abakobwa bo mu kigo, turi kuri koleje. Baratwereka ku wundi munsi wa mukobwa yaje ku ishuri. Disi umukobwa yanakerewe, umukobwa yaje arangariye umusore, ndetse maîtresse ihita amubwira ati: "We." Umukobwa ahita yikanga ati: "Ntabwo uri kubona ko abandi bari kwiga?" Ati: "Jya kwicara vuba vuba." Umukobwa disi ajya kwicara ari kurangarira umusore. Hano hari umusore mwiza, ni igisore cyiza. Igikobwa aho kwiga kiri kwirebera umusore. Disi ni igikobwa ndetse n'igisore ni cyiza. Hano hari umukobwa mwiza, ni umukobwa mwiza. Maîtresse ari gutanga isomo, umukobwa ari kwirebera umusore. Ukurikira agafilime, ni agafilime keza k'urukundo. Nkwibutse, nimba utarakora subscribe, uyikore kugira ngo tujye tubana mu dufilime twiza nk'utu. Umukobwa ahita akoma umusore uri aha disi, aramubwira ati: "Wa musore we, va kuri uwo mwanya nze nicara aho ngaho." Umusore ashaka kwisaza ba bakobwa ati: "We, turakuvuna." Ati: "Haguruka vuba vuba se." Ati: "Haguruka uze wicara aha, njyewe nicara aho ngaho." Umukobwa arangije arahaguruka, aza ku mwanya w'umusore yari yicayeho. Sinzi ngo umukobwa ashaka iki. Urebe, umukobwa bari muri class, mwarimu ari kwigisha. Umukobwa arangije ahita akora ku musore uri imbere ye, ati: "We, nagutera ikaramu, va ariko nicare wa mukinga we, vaho." Ni umukobwa w'umugome. Arangije aza mu mwanya w'imbere. Ni umukobwa yari yicaye inyuma, ariko ndorera ageze ku ntebe ya kabiri. We, ni umukobwa disi disi. Umukobwa afite umuhungu ari gutargetingaho. Ageze n'ubundi imbere, akora ku muhungu uri imbere ye, atari kunshakaho iki? Ati: "Wandetse wa mukobwa we." Umukobwa arangije aramukubita, ati: "Wahaguruka nkicara aho ngaho." Ati: "Ariko wa mukobwa we, nshakaho iki?" Umuhungu arangije nawe arahaguruka, ava ku mwanya. Umukobwa arangije aza ku mwanya w'imbere. Umukobwa yari yicaye inyuma, none turageze ku mwanya w'imbere. Disi, dore ukuntu igikobwa kiri kwitegereza umusore. Igikobwa cyitegereza umusore, gitangira kumukoraho, ati: "Bimeze bite, bogari?" Ati: "Ariko ntabwo wambonye." Dore umukobwa ari gutereta umusore. Umusore arangije ati: "Ariko waretse wa mukobwa we tukiga?" Umukobwa arangije ahita amufata akaboko, ati: "Cicicicici." Ati: "Kandi uceceke." Ati: "Ceceka." Umukobwa afata ikaramu ye, arangije aza ku kuboko k'umuhungu, ibindi nabyo birarunguruka, atangira gushushanyaho, ashushanyaho ati ayi, ashyiraho agatima, ndetse bishatse kuvuga ati: "Ndagukunda." Umukobwa ari guteretana muri class, teacher ari kwigisha. Teacher ari kwigisha, barabibonye disi. Teacher aravuga ati: "Mwabigoryi mwe, muri mu biki?" Ati: "We, muri mu biki, mwabigoryi mwe?" Umukobwa ahita yikanga, ndetse n'umusore arikanga, ati: "Ndababwiye," ati, "aka kanya none muhite musohoka." Ati: "Hano ntabwo ariho gutereterana." Ati: "Hano ni mu iri class, hano ni muri class, ntabwo ari aho gutereterana." Ati: "Musohoke." Agakobwa disi kagira isoni. Kumbe basohoye umukobwa wenyine. Umukobwa arasohoka afite amasoni menshi cyane. Umukobwa disi ari kwiteretera igisore. Umukobwa arangije araza, ahagarara ahangaha, arangije afata amatwi ye. Nkwibutse, biriya ni ugusaba imbabazi, ni nk'uko yaba yapfukamye. Agakobwa karangije kaza mu muryango, kagenda kararunguruka, kakabwira umusore ati: "Mbabarira." Ati: "We." Karangije karanamupepera disi. Agakobwa kari gutereta, igisore kirangije kikakarangarira disi. Umukobwa ntabwo ajya yumva. Umusore arangije afata rinete, ashiramo, arareba neza. Umukobwa urangije aramubwira ati: "Fata bisou, bébé." Ni igikobwa. Umusore arangije yikora mu mutwe ati: "Ariko ni ibiki?" Ati: "Ariko Mana yanjye." Umukobwa arangije ati: "Ngira afata indi bisou." Amuha bisou nyinshi. Ni igikobwa kiri gutereta umusore. Bahita batwereka nanone muri class, abanyeshuri urabaza akavuyo kabo. Abanyeshuri baza birukanka cyane, bose bashaka umwanya, baricara, ndetse wa mukobwa yicara imbere. Bigaragare ko baje gukora ikizamini. Bahita bahaguruka. Ndabona maîtresse azanye n'undi mwarimu ahangaha, bafite n'impapuro nyinshi. Bahita babwira ati: "Mwicare." Barangije, ukurikira agafilime, barangije babahereza impapuro, bagiye gukora ikizamini, bagiye gukora test. We, buri muntu wese bagenda bamuhereza urupapuro, bagiye gukora test. Ni abanyeshuri, turi kuri collège, turi ku kigo, ariko mwabibonye harimo umukobwa udasanzwe. Ni agakobwa k'agakubaganyi, ndetse kasariye umusore hano. Maîtresse arangije areba ku isaha, ndetse arababwira ati: "Mugire vuba mwa abanyeshuri mwe, mwa abanyeshuri mwe, mugire vuba, amasaha agiye kugera." Ati: "Mugire vuba vuba." Kumbe hirya. Undebere Bonera atangiye gukopera mwana wambwiye. Ariko mwana ati: "Nkubwira iki mwana?" Ati: "Mwana, uba uretse gatoya." Ati: "Uburetse gatoya." Ahita yegeza hirya urupapuro, ahita arufata. Bonera arakopera, Bonera arakopera, arangiza ahita akoporora vuba vuba. Boneri dore fisi nawe ari kuraranguza amaso. Mwana, mwanyereka, mwanyereka mwana. Bigaragara aba banyeshuri nta nubwo biga disi. Ahita amwambura urupapuro, nawe arakopera. Aba banyeshuri ntabwo biga we. Abanyeshuri bose bari gukopera, hafi ya bose bari gukopera. Hirya hariho Raki nawe ashaka gukopera. Wahereza urupapuro nanjye nkareba, ariko mwagiye mureka murareba mwenyine. Raki nawe afata urupapuro. Pita nawe ati: "Zana urupapuro hano ndebe we, murareba mwenyine." Ati: "We." Kumbe imbere hicaye ka gakobwa, nako gafata urupapuro, ndebere nako karakopera. Wa musore wari umuhaye, wari uhererekanyije, ati: "Urwo rupapuro ni urwanjye warumpaye." Ati: "Ni urwanjye kandi amasaha agiye kugira, ndakwinginze, please, mpereza urupapuro." Agakobwa karakica amatwi, gakomeza karandika. Ati: "We wa mukobwa, wampereza urupapuro?" Ati: "Ko amasaha agiye kugera." Ati: "Ubu tuje gato manze ndangize." Ati: "Nawe warangije?" Amasaha barakwereka, amasaha arageze, bigaragare ko bagiye kubaka. Mwarimu arangije arababwira ati: "Amasaha arageze, mwese murekeraho kwandika nonaha, mureke kwandika." Arababwira ati: "Wameretse urupapuro rwanjye ko amasaha ageze, tugiye kurometa?" Disi umukobwa nta nubwo yigeze amuhereza n'urupapuro. Umukobwa arangije arazirometa zose. Undebere uyu mukobwa ibintu akoze. Umusore hano urupapuro rwe yabagiriye impuhwe disi, arabakopeza. None ndorera umusore urupapuro rwe, abandi bararumomese, abandi baromesa urupapuro rwe. Mwarimu arangije mwaka urupapuro aha ngaha. Umusore asigara areba aka gakobwa. Ariko aka gakobwa: "Wa mukobwa w'ibintu nkoreye ni ibiki?" Umusore disi biranamurakaza. Agakobwa disi kari kwisekera. Baratwereka ko uwundi munsi, urabizi ni twa dukobwa tuba tumeze nk'aho tutaje no kwiga. Barakwereka ku rundi ruhande hari umusore uri kuza. Umukobwa arangije abwira bagenzi be ati: "Murebe we." Ati: "Murebe cya gisore." Ati: "Dore cya gisore." Ni umusore hano arangije araza. Abakobwa barangije bava aho ngaha, basiga hano mugenzi wabo. Barangije baja guhura n'umusore, bamutangirira mu muryango, bamukuramo rinete ze, bamuziza ko ari umuhanga. Mwabibonye, niwe ukopeza ishuri ryose. Barazita rinete z'umusore, barazita n'abakobwa b'abagome. Umukobwa arangije arababwira ati: "We, mumureke, mumureke we." Ati: "Muze hano, ariko nimujye mureka guhohotera undi mwana." Umukobwa bagenzi wabo arababwira ati: "Muze." Baratwereka ku wundi munsi bagiye gukora ikindi kizamini. Mwarimu abahereza hano impapuro. Abakobwa ndetse n'abahungu bo muri iyi karasi ntabwo bajya biga, barakopera. Mwabibonye, barakopera. Umusore arangije areba disi hano ku kizamini. Wibuke rinete ze bazimwatse, abandi bari gukora ikizamini. Raki disi aracyakeneye no gukopera, ntabwo yiga. Umusore arangije akuba mu maso. Wibuke ko bamwatse rinete ze. Umusore disi kureba ku kizamini ntabwo ari kukireba neza, ntabwo ari kubireba neza. Umusore ari guhumaguza. Wibuke ko ba bakobwa bamwatse rinete ze, barazita n'abakobwa b'abagome. Umusore arangije akuba amaso, amaso aramurya. Umusore arwaye amaso. Umukobwa arangije yibuka cyagiye bagenzi be bari kumwaka rinete. Disi umukobwa yahise avumbura ko umusore atari kureba. Umukobwa arangije afata impapuro ze, arazihindura, ahinduranya impapuro. Umusore arangije ni umukobwa, bigaragara ko uyu mukobwa disi akunda igisore kiri aha ngaha. Umusore arangije, ni igikobwa cyiza, areba ukuntu kimwitegereza. Umusore arangije agize gutya, abona ararebye biri kurebeka. Umukobwa arangije ahita amwicira akajisho, n'umusore arabibona, n'umusore mwiza. Ati: "Singukoreye umuti se?" Ati: "Sibyo." Igisore nacyo kirangije cyitegereza umukobwa hano. Barangije bararometa, barangije bararometa. Mwarimu atwara impapuro, abanyeshuri barangije barahaguruka barasohoka. Kumbe ka gakobwa niko gasohoka mbere y'abandi. Wa musore ahita amufata, ati: "Ngwino hano." Arangije amufata mu mayunguyungu. Umusore arangije we muri class we, abandi barayita: "Eh eh, mwana, eh eh, nibiki bigiye kuba we?" Eh, barakanura bifura, turarareba. Eh, ati muri class we na mwari n'abarimu baracyari muri class. Nyamwarimu aravuga ati: "Eh eh, ye," ati: "Mugiye gusomana." Maîtresse arangije arababwira ati: "We, muri mu biki? Ndababwira ati none aha ngaha musubire mu ntebe zanyu mwicare, musubire mu ntebe zanyu, none aha ngaha mwicare, muri mu biki?" B'abakobwa babiri bahita birukanka basanga wa mugenzi wabo. Urababona ni n'abakobwa batatu muri class, n'abahungu bahita baparamira ati: "Wari umusomye we." N'agafilime kacu nuko kagenze, wakoze kukareba.